Mujyana ndakumva igihe gishize watubwiye iby'amafumbire nahoze ntekereza kuzigura aha niba ushaka kuzigura rero mu kagari kacu hari iduka ricuruza inyongera musaruro rikorana n'umufatanya bikorwa wanu Eka Fund wajya kuzigura yo rwose havese gaho mujyana ukuri mpagazeho nuko nubwo amafumbire ari meza ariko ntumva uko nayakoresha iyo niyo mpamvu nakubwiye ko wagana iduka rikorana n'umufatanya bikorwa kuko haniho bazagusobanurira neza uburyo izo fumbire bazikoresha abagannye iduka rikorana n'umufatanya bikorwa umukozi warya ababwira ingano y'ifumbire bagomba gukoresha mu mirima yabo none se wabonye hari cyo byafashije koko mujyana byarabafashije rwose uretse inyongera musaruro hari amatara meza akoresha imirasire harimo na yaya ndashyirwa mu nzu ibiryo by'inkoko imiti yica udusimba two mu myaka amapompa atera umuti imifuka yo guhunikamo ishwagara umurama w'imboga ubwanikiro erekeraho ndumva ari byinshi buhagaze gato ibyo byose urumva nabyibuka ikingenzi ugomba kwibuka ni kimwe nuko muri ayo maduka akorana n'umufatanya bikorwa uzahasanga ikintu cyose wifuza kizatuma ubona umusaruro mwiza kuva utangiye gutera imyaka kugeza mu isaruro yewe ndetse na nyuma y'isaruro bagufitiye buri kimwe cyose cyagufasha jana ntacyo nshaka kongera kuko ibyumbwiye biranyuze uranyuzwe ahubwo ejo nzajya muri iryo duka pe muhinzi urashaka kubona umusaruro mwinshi wagana iduka rikuri hafi ricuruza inyongera musaruro rikorana n'umufatanya bikorwa wano Eka Fund wanahamagara umurongo utishyurwa 2585 cyangwa ukabaza umukuru w'umudugudu wawe akakurangira iryo duka riherereye akaguha n'andi makuru arambuye ibuka ko gushora mu nyongera musaruro ari bwo buryo bwiza bwo kurinda umusaruro wawe umuryango wawe ndetse n'amahoro yo mu mutima ubu butumwa mu bugejwe na One Eka Fund.